MVP, ko mbona uhagaze nk'umufundi wabuze abayede, bagukubise cyane uko natinze? Ngira ngo nawe urabibona rwose ko watinze. Si wajya wahoteza igare na moto, ariko nakubeshyeho, ntabwo watega moto. Ubaye wateze moto wari kuba wahageze kare. Ah, ibyo wibitinda hose nateze, ahubwo gahunda si ntugasaze. Cyane rwose, gahunda ye iracyari akabebe rwose, ntabwo yasaza. Eh bwana, ntugire ikibazo, ntibigukange, ahubwo dutangire twige kuri gahunda. Urabona ahantu tugiye kuvumba ni mu basilamu, tugomba kugenda amategeko yose tuyazi, ibintu byose tubizi. Aha se buriya niki tutazi? Kwambara ari amajipo yabo, amajipo n'akamakanzu turabizi rwose. Nta kuntu twajya mu basilamu tutazi kwambara ari amakanzu rwose. Ibyo byo turabizi, ntabwo byahinduka. Nyumvira kandi wowe uransebye, uraba utazi gutandukanya amajipo n'amakanzu, ubwo nitugerayo nturananirwa gutandukanya ipirawu n'imvange, kandi byose biba bivanze. She's what? Man, ngenda bimenye, ntabwo nabyibagirwa. Uzi ko iyo bigeze kuri icyo gihekane rya cyangwa se kurya nimumyimenya ko iri bwasame bakayitamika. Akarusho, amazina turi bubatizwe se urayibuka? Ayanjye yo ndayibuka rwose. Aho ni neza. Guhera aka kanya witwa nde? Ubu ngubu amazina yanjye ya idini rya Isilamu nitwa Joakim Haleluya Abdulatif. Yawe tutagerayo ugasanga utangiye kuzana ibintu byo kubaga ingurube nk'aho uri umubazi, kandi hari ubizi ko kubaga ingurube bitemewe, no kuzirya nta nubwo byemewe. Eh bwana, ntugire ikibazo, amazina nayateguye ari ku murongo. Ndagenda nitwa Isa Ali Kaida Ali Shababu RPG. Iki cyo menya ari n'ikihe? Ntabwo byanungura rwose, izina ryanjye ni ryiza, nta kuntu utaryibazaho. Cya ndumva izina ryawe ari ryiza pe. Wowe wijyaniye RPG n'imitwe y'iterabwoba. Ahubwo turi gukererwa, twihute tudasanga umukuru w'idini yarangije kwandika abakristo. Abakristo? Sha, wowe ndumva uteye ubwoba. Abasilamu se bagira abakristo cyangwa abakafiri? Ariko ntabibi, tugende da tudasanga n'ipirawu bayimaze. Tugende wana, niba ari ukurya urarya, niba ari ugukubitwa nako gukubitwa, nako kubatizwa urabatizwa, tugende. Oya. Wana. Reka tugende, ntarimo imana ahubwo. Sha, buriya kuko Gusa nyine dusanze n'ipirawu bayimaze ntabirenze, banadutekera iyindi, umukristo yubahwe. Hari komande watanze se? Ariko da arashobora kuba yayitanze. Kristo yaza kuza. Assalamu alaikum, tugende. Umva rero, nizere ko ubyibuka. Oya, kuba mbyibuka byo ndabyibuka rwose. Kurya ipirawu ntabwo nabyibagirwa, keretse nakutse amenyo. Kandi urabibona da 39 n'igice, nako 32. Eh bwana, iby'amenyo byo ntabwo twabitindaho nk'ikamyo iri kuzamuka buranga, kuko wanabimira bunguri. Cyane rwose, amenyo mbaye nayafite ntanabimira bunguri da. Eh, nibyo, ahubwo reka tugende tumwegere abanza tubatize. Ntaribi.